safi karame mizarite rebe nyuma ni sawa pero ahubwo se ko mbona papa byagenze papa ko ameze gutya sa nam nam papa bitese sawa ngeze hano kunatuje nse mvuga ni wenda papa wenda nyine mise nibaza byinshi ariko mbibura igisubizo hagati aho ngaho mbona rero no kubisegura papa sari gusinzira urimo urasinzira sinatinze nyine natinze kubera imvura yaguye sinawe nakuntu nza munyihangane no kuri natinzeho pe mese safa amakuru yawe ndi kuhanza aherukanije ubundi bimeze kuriya abantu usuza n'abantu tubwire ukuntu wawe wabiyuzimeze rero kubasuhuzaho n'ubundi mpora mbasuhuza mbafite ku mutima niho natavuga byinshi barabizi ko turabakunda naho ikibazo cyanjye cyo kiracyakomeje cyabuze gica bitewe n'uko nabo ndamenya aho madamu ari ejo nibwo natinyutse n'abana ko wa mungani kuki ndakomeza kugendera mu kigare natinyutse ubundi aravuga ngo nawiyima kandi uwe mwima hari yanabuze nta mpamvu yo kwiyima kandi wakagombye kunyima hari cyangwa se akaninyuke mpamagare mukuru wiwe Ivona naramuhamagaye bwa mbere icamo aranyitaba yumvise ari njye yahita nkupa navuze na lo nini safi kuko urumva nagira mwibwe ataza gutekereza wenda ni ibindi cyaka nini safi na lo ni safi ahita nkupa ndongera ndamuhamagara yanga kunyitaba ngerageza indi nshuro ya gatatu noneho mbona wakajya ahita nayikupa nyine numva bimbere urujijo nyine na n'ubu ntabwo ntanzi ukuntu bimeze nta makuru uramenya na gute nta makuru na make ndamenya biracyari aho nanjye nagerageje ubu nyine uko bivuze nanjye ntabwo ni mu gitondo nagerageje guhamagara ubona nyine atamwitaba nyine turavugana se n'uheruka i Kigali nyine numva nta makuru ari kumva nyine ndabaye kuko nashaka kukunganiza ngo numve ukuntu nyine bimeze ntabwo urumva yenda turacyakomeza turabarebe gutyo hanyuma rero usanga urabona ko wenda uri kumwe na papa asa nk'aho ananiwe arananiwe papa ni gutya uva mu kazi ushobora kuba yaje avuye mu kazi hanyuma rero nagira ngo kugira ngo twere gutinda ni papa wanyine wagushaka nubwo akananze kubikubwira ariko niwe yari yambwiye ko nyine yagushaka rero nagira ngo akubwire nyine ikintu yagushakiraga hanyuma kugira ngo twere gutinda nyine urabona ko asa nk'unaniwe ko nawe uri umunyamafuti nese kuki utambwiye ko ari papa tugiye ku njye nanyuze ngo ni wenda ni ikibazo cya sima kigiye gukemuka wenda wabasha nam papa ushaka kutega amatwi ukanyumva ushaka kutega amatwi ukanyumva nta kibazo papa siko mba nabitonze cyane no mu naniro sa ndashaka kutega amatwi ukanyumva safi nam papa ku kwezi ni ukwa kabiri ndwaye nava mu nzu ukwezi kwa kabiri utava mu nzu ukwezi ni ukwa kabiri safi ndagira ngo wirengagize ubuzima twabayemo nyuma muri kino gihe gishize byibuze wite ku bwo twabanjemo naguhamagaye inshuro nyinshi ntiwamfata ako papa nawe urabizi na safi naguhamagaye inshuro nyinshi ukankupa safi waranyanze sawe unyangisha umugore wanjye n'abana banjye niba ari wabikoze niba ari wowe simbizi safi sa nam ubu nkwiriye kugwa mu nzu kuko nta n'umuntu wo kumpereza amazi nkwiriye kujya kwa muganga shorewe n'undi muntu koko sa nam wazirikanye neza nakugiriye sa wazirikanye ko twabanye uri umwana wazirikanye ko hari byinshi nakoze nubwo hari byinshi ntabashije kubahiriza sa ubu nkwiye kugushaka nkwiye guca ku bandi bantu papa nkwiye kugushaka ngombye kubeshya kugira ngo sa ko nta kosa nakoze riremere ryanyicisha sa sa nam ubu nkwiriye kurwazwa n'abandi bantu bo hanze nkazapfa akaba aribo bampfunya mfite umwana w'imfurungana nawe mfite abana nabyaye
papa nawe mukuru uko byakagombye kugenda ariko nawe urabi sa wamfashije ukazirikana ubuzima twabayemo batsinda sa wamfashije ukibuka ubuzima twabayemo batsinda papa nanjye ubu nkwiye gusaza gutya koko nase papa urajyanje wuri nkwiye gupfa gutya koko sa nkwiye gupfa gutya ikintu nkwisabira ni kimwe singusaba amafaranga kuko ndabizi ko ntayo ufite ariko wagerageje ukamba hafi papa kukuba hafi gushatse kuvuga iki ntago ndimo ndasobanukirwa nanjye mfite ibibazo nanze guca papa mu ijambo reka banze ambwire nanjye ndaza kumusubiza nta kibazo musubize rero musubize papa yamamagaye nanjye urabizi ko ndi mu bibazo bitanyoroheye kandi kuko ubwo duherukana yarambwiye ati safi mu gihe uzaba uzi ko njye nawe tugiye kubonana ari amafaranga ugiye kumbaza ntukambone ngo umbonemo amafaranga nahise niga kubaho njyenyine ndabona papa arahari wamugane ntabwo nzayamubona mubonemo amafaranga ahubwo ni njye ugomba kwivugutira umuti w'ibibazo mfite kuko papa amaze kumva ko nta amafaranga yiwe azigeramo ubwo rero nahisemo kuvuga ngo reka ngene nuze mpangane n'ibibazo byanjye n'umuryango mugari nyine ndebe ko nanjye nakwivugutira umuti iki kibazo kigakemuka papa yarampamagaye ndibuka ko icyo gihe yampamagaye nibwo nari nabaye nk'umusazi nari natawe umutwe arambwira ngo sa ngo narwaye none akimara kumva ko yarwaye nahabwira nti warwaye warwaye ute ataransubiza atambwira ati ayo papa bambwira ngo mwohereze iki yambwira ngo niba mfite bibirimbi mwohereze kandi icyo gihe nari natawe umutwe nasa kuva icyo gihe wongera kunyitaba wari wongera kunyitaba ngiye nawe icyo gihe akimara kumwe amafaranga ngo umuhe bibiri none arimo arandeba akavuga ngo ndananiwe mvuyemo sa akazi ngaheruka gihe nyine njye impamvu akimamagara akamwe amuhe bibiri kandi nanjye ndi kwiruka mu bibazo byanjye na n'ubu sindamenya amakuru yasoma yahana sindamenya ngo ibibazo bye bigeze he sinanaryama ndajya kurya no kurya ntabwo nyibasha kuba nateka ngo ndarye kuko narimenyereye ubuzima ndi kumwe na madamu narimenyereye ubuzima turi kumwe mu rugo mva gupagasa nkasanga yari mu rugo haba hari umaya kukaraka kamwe ati vayuga kuko niyo kabara kumusumwe nkataha numva ko nyine nishimye nanjye ndi umugabo utahanye amahaho ariko ubu ngubu wapi ntabwo meze neza niyo mpamvu papa rero cyo kandi nzi ko nigeze namwohereza SMS byari ku munsi w'iraidi ntabwo wayibonye nababwira ni papa idi mubaraka ibyo navuze mbona naga nsubije ndavuga ni wenda buriya ni kwa kundi ndabonye namuhaye amafaranga 200,000 nk'uko yabimbwaga kuko nari nzi ko papa hari igihe nyine yashobora kuba yakubwira ikintu agahinduka nagikore navuga ndetse wenda yabyo avuga ati reka mubwire ko ndwaye umwaka bibiri wenda ndebe ikindi kintu wenda afite akabazo runaka wenda akaba ariyo tekinike yakora nawe nawe yareka mwihorere nkuko yambwiye ngo nta mafaranga azigiramo kandi nkaba nzi ko afite amafaranga numva ku muntu wari ufite imitungo ufite amazu ufite iki anakora numvaga ko amafaranga bibiri atareba nyine ari kujya nyine nshaka buri bitwara nyine ubwo mburi uko nabikora n'abantu reka mwihorere ndituriza mwohereza SMS mbona naga nsubire n'abana yarandakare kubona atamuhaye amafaranga nanga no kubitindaho cyane ko ntabwo nari kubona umwanya bitewe nanjye niba sa tega amatwi rero nkubwire ngenda ndarwaye kandi ndwaye indwara ikomeye ndwaye indwara ikomeye indwara ikomeye ni sida ko nzi ko indwara ni sida niyo itayivurwa ngo ikire ndwaye indwara y'amagufwa ndwaye indwara y'amagufwa ikintu rero nshaka kumenyesha cyangwa nshaka gusaba ni uko ugerageza ukagira umutima wa kimuntu ukirengagiza ibibi byabayeho ugashyira imbere ibyiza byabayeho ukamenya ko uri imfura yanjye ukamenya ko uko byagenda kose hari ubufasha ngo ukeneyeho nta mafaranga ngo ushakaho ariko ndashaka kugira ngo mbe hafi umbabarire imbere y'uyu munyamakuru n'umuvandimwe wawe n'inshuti yawe byibuze unyemereye kuzajya unyitabye ngo uhamagaye byonyine
unyitabigiye ngo uhamagaye niba ari amafaranga ukaba ntayo ufite ntabwo bizatuma tutabana ntabwo bizatuma ndeka kuba umubyeyi wawe niba warayanyatse ugasanga ntayo mfite ntabwo bikuraho kuba ndi papa wawe ntabwo bikuraho kuri umwana wawe ikintu cya mbere ugomba kumenya ndiho nyuma y'uko uvuka hari abandi bana bavutse nagiye mbikubwira kenshi sibyo nagiye mbigusaba kenshi nkagusobanura ko nawe igihe kigeze kugira ngo wite kuri barumuna bawe ndetse nanjye unyiteho papa bishyize mu kantu ko kugwa ngo kwitanga gita no kuri barumuna bawe nanjye mfite ibibazo byansabye safi kunyitaho ntabwo ari sinshaka kuza kungaburira ariko mfasha mbabarira niba nguhamagaye unyitabe mfasha mbabarira niba nguhamagaye unyitabe nubwo ufasha ngo ukeneyeho nicyo ngicyo ndi kugusaba bivuga ngo ndimo ndakwibutsa icyo ngomba kwibutsa ugomba kwibuka cyane ugomba kwibuka ko ndi so wakubyaye ibyo ndabizi pe niba ubizi rero ubu nkwiye kuribwa n'imbwa ku gasozi nkwiye kurara mu nzu idakinze ntegereje ko undi muntu wo hanze uzaza gukinga kuko nawe bimbwira nasi papa nanjye nakimva ubu urumva wowe bitaguteye isoni kuba maze amezi arenga kumwe ndwaye nkajya mu bitaro nkagira gute ntungere ukaba ukirimo kubibaza nk'amateka nkubwire muvandimwe inshuti yanjye mfura yanjye ikintu naguhamagariye cy'ingenzi cyane gikomeye ndashaka kumva hafi ese papa ndakuba hafi nanjye ibibazo mfite ntabwo binyoroheye sa ndashaka kumva hafi pe saa uzaza napfuye kandi ubu nimpfu uzaza safi zirikana ko ubuzima bwawe buri mu nshingano zanjye n'ubuzima bwanjye buri mu nshingano zawe kabisa sibundi papa ubwo burwayi bwawe ubundi bwatewe n'icyo ubundi mbo dogiteri yambwiye ko bwatewe no gusaza kw'amagufwa rero ntabwo nzi ikibitera nawe ntigeze ambwira ngo byatewe n'iki papa uburwayi bwawe bwatewe n'iki mbo nta kintu gifatika kigaragara cyabuteye ntacyo nabonye kuko no kwa muganga nagiyeyo nca mu cyuma usibye ibyo bambwira ngo ni amagufwa gusa nta kindi kintu babonye kuko ibintu biranguguna birafata ukuguru kumwe bikakuguna bikimuka bikava mu kundi usanze nimba mbisobanurira pake ubwo ni ukuvuga ngo ubimfashe nicaye gutya ubwo ntabwo naba ngihagurutse mbaye mpagaze sinaba nkicaye ubwo nuko nguko nta kindi ntabwo nzira icyabiteye icyo ari cyo ese papa nanjye mfite ibibazo by'umuryango wanjye ndi kurwana urugamba rwa madamu sindamenya ngo madamu ari hehe ubu yarongeye aragenda umugore rero safi niba umugore yaragiye sibyo ngwino mu rugo ngenze mu rugo ngwino mu rugo oya ngomba kurwanira umugore wanjye ishyaka mpaka nkamenya ibyiwe ntabwo ngomba kuba nzi kumwe urashaka ko safi se aza kubanza kuba hafi abagagana kugira ngo aze adebe mu rugo aze urabona ubu muri ino minsi urabona ubu nubwo ubona nakoze urugendo ntabwo nzi ko ndi bugere mu rugo ngo ejo nzabyuke uzi ko ubushize nari naguhamagaye nkakubwira ko byananiye kuza ariko wambwira ko bidashobora kunsanga mu rugo ariko wambazaga igitekerezo cyanjye nkakubwira ko byibuze icyo nshaka ari safi mbwira ko bidashoboka ko wansanga mu rugo kutahamuzana ubwo rero nta forumire y'ubu burwayi urumva ntayo ubwo uduti bampaye niba rutunganyiriza uburibwe niba rutugira gute nta ndwara babonye bavuye ngo ni ingi bavuye ubwo rero niba umugore we adahari se none nanjye nkaba ndi aho ngaho naze mu rugo byibuze abamfasha abanyita wabo mpereza amazi none se papa wabwiye amashafa akaza cyangwa wa mugore utwite wawe akaza bakaba hakagira uza kuba kwita mu gihe nandi kwangana n'ibibazo by'umuryango wanjye namara gukemuka nkazareba icyo gukora ariko ndumva ngiye rwose nanjye sinorohewe pe ni wowe nabyaye urumva abantu twahuriye ku gasozi batari mu muryango nibo bazakundusha imbabazi saa ntakuma amashafi ni umugore wawe n'uriya ugutwite ari umugore n'umwana igifite agaciro ni iki ndashaka kugira ngo ubihitemo ni umugore igifite agaciro ni umugore yego saa
Mpamvu mbivuze ndareka mbigusobanura utavuga ngo Safi ngo kubinsobanura byihorere. Gusa ikintu ngusabye cyo nkwinginga nk'umubyeyi wawe. Nuko ugomba koza ibyo byose ukabikurikirana uri mu rugo. Ako se ubaka kanya utuvugana naho mba ntaguhaze. Naho mba ntaguhaze. Papa rero ka kandi ubikintu nakubwira cyo. Cyetse niba ndi burare hano kwa paka kuko ni wowe uri bunyure. Papa rero ka ngubwiza kurabize nje sinjya nsuzugura si ni wowe muco sinjya nkugi. Ari ku munsi mbabari ngiye kugusuzugura pe nago bishoboka mbabara na mfite ibazo bitanyuhe ngomba kujya gukemura. Ni wowe uri bunyure. Niba nabakunzi bacu nago nasuzugura umubyeyi wanje. Imbaraga mfite. Ngo nwigire ukundi yakugize. Nubwo nanyuze mu binkomereye akanga kumfasha kandi afite ubushobozi ntukavuge ngo ntabwo nabwo ngo sinamufasha hari uko byagenda kose hari icyo nakoze Safi niyuza kuba ntahari icyo yakoze aka kanya ibibazo ndi gucamo byose byakaba byarakemutse rero nk'uko bimbwereka amangane nabyo nibimara gukemuka byagiye ku murongo sa nzagusaba imbabazi kuko nzaba nagusuzugwa ubu nta kintu nakoze koko sa nta kintu nakoze kwa warambyaye ukankira ku isi sinjye wahizanye ni wowe wabigizemo uhare kujyanyizemo ariko nanone ibibazo ndikugucaho nawe wabigizemo udashyiraho kukurera saa kuko udashyiraho kukurera waretse kunsonga ukareka kumfatanya n'indwara yumbwiye ngo ukareka kumfatanya n'uriya mudamu wari umugore ngo ni umwana indi ufite agaciro nize nakubwira ngo ni umugore kwa ngo umwana niwe ufite agaciro ibibazo nanyuzemo byose nda ku umwana ariwe ufite agaciro uba waramfashe nkabivamo uko umwana ariwe ufite agaciro none bakakanye ageze aho bikomerewe ngo ni nge Safi ngo ngufite Safi ibi bihe ndimo ibi bihe ndimo ntabwo nanjye nenzi ko nzabigeramo gutyo nakwizera ngomba gukira cyangwa ngapfa kimwe muri ibyo nagira kwizera nta kugira nzakira kandi Safi naye mbanze nkubwire mwana wanjye nubwo byagenze kuba ntibizakuraho kuba ndi papa wawe nawe ntizabizi pe uri umubyeyi wanjye uko babonwa ko bani kaboneka ni nyina w'umuntu by'umugore umugore mwahuye mwese mukuze umugore n'umwana wundi sibyo rero ibyo gufata umugore ukamugurana umubyeyi wawe bo ni bari cyo cyemezo ufashemo n'ese papa nagucye ahubwo nakagombye kuba mfite abana babiri ari wowe n'uwo mugore nakagombye wenda binabaye na ngombwa mwana kwimuka mu kazi ariko mu kazi wabyemeza ngaho nyine mfasha ufite imitu mfasha noneho umugore mbasha kuba namubona nkure n'ibisabwa byose nushaka kutubwira tujya duture mu nzu tubane nk'uko avuze ngo umwana ufite agaciro ubuse wowe ntabwo nijeje kuko wabona umwuzukuru wawe ubuse ahari nzi ko namerewe rero wakagombye kuba mfashe ibyo byose nkabivamo noneho umwuzukuru wawe akaza akaba akwitaho nanjye nkakwitaho umubyeyi wanjye ndetse n'umukazana wawe akakwitaho ariko ntabwo ushaka ko nanjye wamfasha ngo ibibazo mbivemo noneho nk'uko uvuze ngo nawe ngo wakagombye kuba ufite abana babiri ahubwo bakaba ari batatu hari umwuzukuru umukazana nanjye twese tukaba turi iruhande rwa papa ariwe iruhande rwa sebukwe ariko ibijyanye n'imitungo uzajye kureba mu mashafi niwe ubizi niwe uzi uko byagenze niwe uzi uko byarangiye ushaka kuvuga ko nta mitungo ugifite se nyine ngenda kubwira uzajye kureba mu mashafi niwe uzi uko byarangiye niwe uzi uko byagenze mubiganireho ariko icyo nshaka njyewe ngusaba ntabwo ukiri umwana ntegeka kuri umuntu w'umugabo nawe ugifite wawe nuko wabimbwiye nyine ngo ni inkure ngo nanjye ngo mfite imbaraga ngo twakagombye guhura nk'uhereza amafaranga nawe twakagombye guhura nk'unyagusaba icyo kintu warakimbwiye hari ukuntu ababyeyi nawe mudutera ibikomere ku mutima ikumbwira ati ukora cyane ariko utambwira ngo ngiye nkore nkuzane byiba se wampaye fondasiyo y'icyo kintu nzagenda nkakora byibura nanjye nkajya mvuga iyi fondasiyo ntabwo ari njye wayigejejeho ni papa nanjye ngomba kumumenyera buri kimwe cyose nk'umubyeyi wanjye wamfashije kuba nagera kuri none nimba ko nzahera hasi na kimwe mfite ariko ibyo ngusabye wabyumvishe oya papa aho mbabareho uyu munsi ndagusuzugura sinjya ngusuzugura ariko uyu munsi ndagusuzugura ntabwo nakora ikosa ryo kuza ngo njye ngutekere igikoma nanjye mfite byinshi bindeme
Nago naza mbabariye rwose na nuvuga gusa ko ngusuzugura bize ndakubaha nubwo wankoreye byose ariko cyakira hano mbaryamye